Muraho neza mwe mwese mukomeje kudukurikirana kuri Voice of Umulenge, turizera ko mumeze neza n'abatameze neza nabo turasabira kuza kumera neza. Uyu munsi wa none nkaba nifuje kubasangiza inkuru ishobora guhindura imitekerereze yawe n'ubuzima bwawe. Inkuru yanditswe n'umwana w'umukobwa wari ufite agahinda kenshi gakabije, ngo bukeye yigira inama yo kujya muri library cyangwa se mu isomero. Ngo ageze muri rya somero ahasanga igitabo gishaje, the old book. Ngo cya gitabo gishaje aragifata aragisoma. Ngo akibumbuye asangaho ijambo ryanditse ngo you are strong than you think, ngo keep going. Ngo urakomeye cyane kuruta uko uri kubitekereza, ngo komeza urugendo. Ngo kubera ukuntu uyu mwana w'umukobwa yarababaye cyane, ngo ntiyabashe gutahura iryo jambo, ngo biba ngombwa ko yongera gusubiramo. Ngo nyuma yo gusubiramo, ngo yumva arasetse muri we, ngo bihindura imitekerereze ye, ngo atekereza ko akomeye cyane kuruta uko ari kubitekereza, ngo bimugarurire ibyishimo. Ngo nyuma yo kwishima wa mwana w'umukobwa ngo afata agapapuro gato ariko twise the little note. Ngo ka gapapuro yandikaho ijambo ryiza, uri umuntu w'ingenzi reka gucika intege. Ngo wa mukobwa afata agapapuro agashira muri cya gitabo, ngo arisohokera aragenda. Ngo bukeye kuri rya somero ngo haje kunyuraho umusaza wari ufite ibibazo byinshi ngo urimo gutekereza kwiyahura. Ngo yinjiye muri rya somero ngo afata cya gitabo old book ngo barica asoma. Ngo hanyuma agera kuri rya jambo rivuga ko you are strong, ngo urakomeye cyane kuruta uko uri kubitekereza, ngo komeza urugendo. Ngo wa musaza ngo yumva arishimye muri we, ngo yumva kagahinda yari afite gatangiye kugabanuka araruhuka. Ngo hanyuma bumbuye urupapuro rukurikiraho, ngo asangaho ka gapapuro kanditsweho na wa mwana w'umukobwa akavuga ko ari umuntu w'ingenzi, ngo atagomba gucika intege. Ngo ayo magambo abiri nk'uko bivugwa n'uyu mwana w'umukobwa mu nkuru ye, ngo yahinduye ubuzima bw'uyu musaza, yatumye atiyahura. Ngo yatekereje ko akomeye cyane kuruta uko abitekereza. Ngo nanone yibuka ko ari umuntu w'agaciro, yibuka umuryango we, yibuka inshuti ze, ngo bimurinda kwiyahura. Rero ndagira ngo nkubwire wowe dukurikiranye kuri Voice of Umulenge, purpose cyangwa se intego y'ubuzima bwacu ntabwo tubayeho duharanira kubaho twenyine, ugomba kumenya kubayeho ubereyeho abandi. Rero hari akantu gato, little note cyangwa se ikintu gitoya ushobora gukora uyu munsi wa none, ikaba legacy izafasha generation izaza ndetse n'iriho uyu munsi wa none. Rero ndagira ngo nkubwire kubaho neza no guharanira ko abandi babaho. Today is another day, keep hope alive by Voice of Umulenge.